Maldad. Uriya mukobwa afite ahahise hatari heza. Momento de hablar. Ndakeka ntabwo aricyo gihe cyo kuba wakundana nawe. En una unidad de psiquiatría. Uriya mukobwa yabaye no mu kigo cy'abasazi Indera. Me da bien hacer de padre. Hano ntubibare nkaho ari bya bindi mbona nkugira inama nkaho ndi papa wawe. Wibuke uno mugabo ngo uno mwana amubona nka amubonamo papa we. Ndi kugusaba umuncungira ahubwo. Detas a los tatuajes. Ariko udacunga ziriya tattoo afite ku matako. De respeto. Urukundo rwanyu cyangwa se ubushuti bwanyu mugiye kugirana nubwo kumucunga, ntabwo ruri buze kuzamo ibintu byo kuryamana, sibyo? Yego. Bien. Ibyo turabikemuye. Reba filime, ibyo ntibibaye. Dore wa mugabo ari kuneka Monsieur Polinaka. De la casa. Umva, basohotse mu nzu, wa mugabo Polinaka n'umugore we. Umushatse mwakwinjira mu rugo rwe. Umugabo uhagarariye ya nzu iberamo cyamunara niwe mbere na mbere bagiye kubanza kwinjirira. Iyo nzu iberamo cyamunara ngo barashaka kuyizanamo imikufi iturutse mu bihugu 34, cyangwa se mu mijyi, mumbabarire. Estáis muy tiesos. Sois una pareja. Bebe. Va a una fiesta en casa de un amigo, no a un tanatorio. Bana bavuye mwitware ko nk'abagiye mu birori, apana nk'abagiye mu kiriyo. Bahita bafatana yo barayambirana, ni ukujijisha kugira ngo umugabo afungurire umuryango inyuma. Do eyan ba bosi baracunga. A mí no me llega. Wanyigiriye cyane wa gakobwa we. Vienen dos personas. Abantu bari kuducunga rega, niyo mpamvu baba batureba reba tubajijishe. Estoy intentando meter una Ntabwo ndi kugeramo neza, ntabwo ndi kugeramo neza. Ehe, noneho wegereye ingufuri. A ver si ahora llegas. None se ubu wisumva utegereye ingufuri? Uyu ni wa mukobwa waje ngo witwa Cameron, yabaye no mu bigo by'abasazi. Bano barareba. Abierta. Umuryango urakinguye, babanje kuza. Nicyo gihe nawe injira. Kayira, Kayira yahita avayo. Kayira ni umuhanga, ni umunyabwenge, ariko ngo kagira ubwoba n'udusoni. Ni bwa bwana buba bugifite umuco w'Abanyarwandakazi ba kera n'abantu soni. Nta muntu wakeka ko bari ari abajura, ndabiyamye. Roy, barre las escaleras. We cunga kuri escalier ko nta wundi muntu uzamuka. Urebe binjiramo hano. Hey! Uyazamukana nabo kuri escalier kugira ngo anacunge ko nta wundi muntu ubabona. Genda bacungacungira. Nakubwiye ngo aba nibo bitwa abajura Yesu yavuze azaza nkabo, kuko barategura kandi nawe azaza yateguye atunguranye. Twe kuri za ngegera zinahasha bana baje ku rugo rw'uriya mugabo uhagarariye inzu baziba. Bakiriho hari undi muntu waje.